Reka tubakire mwebwe mwese mukurikiye televiziyo igihe cy'ubuntu. Uyu ni wa mwanya tujya tuganiraho ibyanditswe byera. Imbere ya kamera murabona abagabo bose cyane, murabamenyereye kuri iyi televiziyo. Ikaze, mwiyumvemo ikaze. Reka rero tubahe umwanya mutwibwire, tumara kutwibwira mutubwire icyo Uwiteka yabahaye ngo musangize ubwoko bw'Imana duhereye kuri mwebwe. Murakoze cyane. Ntabwo ntabwo ndi umushyitsi kuri iyi televiziyo, ariko ni byiza kugira ngo hari abantu baba batumye bo bwa mbere. Ni byiza kugira ngo nyine batumenye. Nanjye nitwa Pacifique Jean Mbere Kimasi, ndi umuvugabutumwa bwiza bw'isezerano rishya. Nagiriwe ubuntu n'Umwami Imana ishirwa urukundo rwe. Nta yindi mpamvu yatubishije ahangaha no kwamamaza iyo neza. Ubwo duhaye ikaze mwebwe mwese mudukurikiye n'abandi bazadukurikira, kugira ngo tubane mu mwanya mwiza Imana iduhaye wo kumva icyo ijuru riba ryaduteguriye. Murakoze. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Imigisha Yemera pe. Imana iduhane umugisha. Aha, niyumvemo ikaze rero. Reka mbasabe mutuganirire kandi Uwiteka akomeze kubana namwe. Ni karibu. Murakoze cyane. Ikaze mwene Data. Imana iguhe umugisha. Amina, amina. Imana itugiriye neza biduhaye ubuntu bwayo, buduhaye uyu mwanya kugira ngo tugire icyo dusangiza bene Data. Icyo dusangiza bene Data kandi natwe twongere kandi Imana itugaburire. Byose bivuye mu buntu bw'Imana. Hari ikintu mvura twakwiganiraho. Twaganiraho kugira ngo na bene Data badukurikiye n'abazadukurikira, hari icyo Imana irimo kutwigisha. Ndagira ngo tuganire ku cyanditswe kiri hano mu byahishuwe 12:12. Turakiganiraho rwose, hanyuma Imana itwigishe. Yego. 12 twasoma umurongo umwe wenda wa 12 gusa. Uravuga ngo nuko rero wajuruwe namwe abarimo nimwishime. Nawe wasiwe nimwishime. Naho wowe wasiwe namwe wanyanja we, nawe wanyanja we mugushije ishyano. Kuko Satani abamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Ndashaka ko tuganira kuri iki gihe gitoya Imana ivuze Satani afite. Kukiganiraho ni ukubera iki tukiganiraho hano hanze mu cyo twakwita iyobokamana. Hano hanze rimaze igihe kinini cyane. Hari indirimbo iba mu bizera, abavuga ko bizera, abantu bavuga ko bizera, ukumva agakomye kose ngo Satani, ngo toka Satani. Akabaye kose ngo Satani yantwariye umwana, Satani yanyiciye ubukwe, Satani mbese intero ni Satani, indirimbo ni Satani. Ubundi se Satani aba bavuga ninde? Icyo ni cyo ngira ngo tuganire rero. Kuko hari ibintu dukwiye kwigaho pasi. Satani, iri jambo Satani ubwaryo akiyuza rigaragara muri Bibiliya inshuro nyinshi. Hamwe bakamwita devo, hamwe kandi bakamwita umushukanyi, bakamwita akiyuza, murimbuzi, abadon, aparon, ahantu henshi agira amazina menshi. Noneho ukibaza ubundi who is Satan? Satan noneho kuko uravuze ngo abizera bo baza gukoma kuri Satani. Ibintu byose bibaye bati umuntu ajya no gusenga mu materano ati twikomye abadayimoni na Satani ngo tubaye tubikomye mube muri hariya hirya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Tukibaza ubundi Satani baba bavuga ninde? Satani baba bavuga ninde? Wenda iyo usoma iki gice cya 12 cyose ubona ko baba bavuga hari umugore, sibyo? Hakaba n'ikiyoka.
sibyo? Ibyanditswe bikameze kuvuga ngo icyo kiyoka ni cyo wa mwanzi na Satani. Sibyo? Hanyuma wajya mu itangiriro. Gira mu itangiriro. Igice cya witangirira igice cya gatatu. Igice cya gatatu. Gira mu itangiriro igice cya gatatu. Somo no yereka umurongo wa mbere. Umurongo wa mbere. Inzoka yarushaga uburiganya. Aha, urumva habonetse inzoka. Inyamaswa zose zo mu ishyamba. Yarushaga uburiganya inyamaswa zose zo mu ishyamba. Imana yaremye. Yego. Uwiteka Imana yarushaga inyamaswa zo mu ishyamba. Uwiteka Imana yaremye. Ya. Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo muntu iti ni ukuri koko so batasoma nabi munatumva nabi ntabwo ari Uwiteka Imana wabajije umuntu ahubwo inzoka niyo yabajije umuntu. Dutangire dusome neza bumve neza kugira ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzajye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Uwo mugore arayisubiza ati twemererwa kuzirya. Uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa. Uretse gato kaze somo hano rero mu byashoboye ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru. Mbona umugore wambaye izuba ukwe ndi mu gice cya 12 ngo twari turi mbona umugore wambaye izuba ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi yaratwite nukatakishwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Mijuru haboneka ikindi kimenyetso mbona kiyoka. Tubonye umugore tubonye n'ikiyoka gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10 no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru uzijugunya mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirya umwana we kimutsotsobe. Abyara umwana w'umuhungu uzarageza amahanga inkoni y'icyuma. Umwana we arasahurwa ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Umugore ahungira mu butayu afite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireyo kumara iminsi 2260. Icyo nshaka ni uko uyu murongo wa 7 mu ijuru habaho intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwanana n'abamarayika bacyo ntibanesha kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani. Iyo twabonye mu itangiriro ariyo tubonye mu itangiriro inzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani akaba ariyo yiswe iki kiyoka kiri hano ari nayo ya Satani wazomagara mu gice cya 12. Ariko Bibiliya ikaba yavuze ko ngo yagombaga kurindwa iminsi 2260. Sibyo? Wabisomye ibyo bintu ku 16 ngo ngamare iminsi 2260. Mu cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani aricyo kiyobya abari mu isi bose nuko kijugunywa mu isi abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Urumva ko Satani iyo niyo nzoka. Iyi niyo nzoka. Hanyuma mu itangiriro tubonye ko ariho batro urugamba hagati y'iyo nzoka n'umugore. Sibyo? Mu itangiriro wasomye. Mu itangiriro niko nasomye. Noneho rero ukaba usomye umurongo uvuze yuko ijuru rikwiye kwishima kuko umubi arikuwemo ariko isi ikarira kuko gushyishyano ariko uwo mwanzi witwa Satani akaba afite igihe gito. Uyu mwanzi mu byahishuye babigaragaje ngo yarwananye n'abamarayika be. Yego. Baranamanuka. Ngo ariko ntibashobora kunesha. Icya mbere twanakwiye no kwibaza. Abantu bakwiye no kujya bimenya. Hari theories nyinshi zijya zivugwa. Intambara ngo mu ijuru niho habaye intambara bwa mbere.
hakoreshejwe iki cyanditswe cyo mu gice cya karindwi Mikayeli n'abamarayika we ngo batabarira kurwanya cya kiyoka. Ukumva ko hari bana nk'Imana yakubitanye habonetse amakofe hagati y'Imana na Satani. Urumva nyine wasoma wese atabonye gusobanura ubusobanuro nuko abyumva. None se Imana irarwana. Ugahita uvuga ati ijuru ryajemo akavuyo haboneka kugira ute kurwana. Kugira ngo impamvu manze navuga gutyo kugira ngo tuze gusobanura ukuntu icyo gihe cya Satani cyari gito, dukwiye kugira ngo tumaze twumve iyo Satani bavugayo ni iki. Uko urumva mu ijuru ngo habaye intambara, haboneka kurwana, Satani arwanana n'abamarayika, Mikayeli uhagarara imbere y'Imana nawe arwanana b'Imana nyine Mikayeli n'abamarayika batabarira kurwanya cya kiyoka, kiyoka kirwana n'abamarayika bacyo. Bibiliya yagaragaje ko ari na kimwe cya gatatu cy'inyerezo mu ijuru aribo bamarayika nyine. Abantu dukwiye no kujya tumenya kimwe cya gatatu cy'abademoni ubwo ni kimwe cya gatatu cy'abamarayika bose b'Imana. Kimwe cya gatatu. Ariko nanone Bibiliya ikavuga iki mu Bibiliya igice cya 12 kwegera iteraniro ry'abamarayika batabarika. None kimwe cya gatatu cy'umubare utabarika ni kangahe? Kimwe cya gatatu cya infini. Ni infini. Bivuze yuko umubare w'abademoni nabo ni abamarayika n'abademoni nabo batabarika. Nabo ntibabarika. Kuko wenda batavuga utumva ngo yarwananye na kimwe cya gatatu cy'abamarayika be. Kimwe cya gatatu cy'abamarayika bose bo mu ijuru ukagira abana bane n'umubare tukavuga tuti bara nk'abantu 300,000 arwana nawe n'igihumbi mu ijuru asigara biri bya gatatu. No, ni umubare w'abamarayika batabarika batagira umubare kuko esprit ntago zibarika na nubwo zipfa. Twebwe impamvu tubara mu bantu nuko tugira itangiriro tukagira n'iherezo. Imana yo ntigira itangiriro ntigira n'iherezo, yabarite ntago ibara. None ariko ngo bararwana Imamu neza mwana ngende dusomera mu gice cya kabiri cy'itangiriro. Urabona ko hari niho yitaboneka opposition. Hari umugambi w'Imana ubonetse. Habonetse na opposition kuri we. Abamarayika bata barwanana na Satani, abandi bamarayika b'Imana barwanana na Mikayeli. Reka nkuhe umucyo wumve. Uvuga ngo si intambara y'amakofi. Ntabwo ari intambara y'amakofi. Ahubwo ni iki? Hari umugambi Imana yateguye, habonetse ikiwopoza opoza. Niyo mpamvu Satani ijambo Satani ivuga opoza umuhakanyi cyangwa se umuntu ujya mu ruhande rutari rwo antichrist antigod uri mu ruhande rutari kurwanya. Kuvaho nimba Imana ijya hawe arajyaha, sibyo? Nicyo bita kurwanya. Ni ukutumvira. Numva ngo habonetse umugambi w'Imana, haboneka no kutumvira. Urabyumva? Nagaruka ngo Imana wende ifatanye na Satani bagiye mu ngumi. No, ahubwo habonetse umwuka utumvira icyo Imana yavuze. Ari byo tubonara mu itangiriro wa mwuka waje, kuko hari abantu batekereza ko ari inzoka yaje ikaguhamaga seva. Urumva bibaho? Inzoka siravuga. Inzoka ntivuga. Ahubwo ni umwuka. Satani nicyo ashaka kugira ngo wumve. Satani ni uwo mwuka utumvira Imana. Umwuka utarumviye Imana. Yes. Uwo mwuka utarumviye Imana. Cyangwa se umwuka wo kujya muri opposition y'icyo Imana ivuga. Imana ikavuga iti? Imana ikavuga iti muca ahangaha. Satani ati oya turashaka. Usoma ukuntu yabwiye Eva. Irambwira ati ese Imana yarababwiye ngo nimuzarye ku mbuto izo ari zo zose zo muri ingobyi? Ati oya, ati biratubwira ati tujye tuzijya ku giti kiragati nitukirya tuzapfa. Ati oya, gupfa ntimuzagira ute? Ntimuzapfa. Aha, urumva habonetse kutumvira icyo Imana ivuga. Na n'uyu munsi nicyo kibazo kiba kinariho. Ubwo ngira ngo wumve, ahari ushobora gusanga n'iyo Satani baba bavuga, urumva? Abantu bavuga ati byagenze gute ngo toka Satani, ahubwo asanga nimba icyo uvuze aricyo cyo kutumvira, uwo wirukana ko witwa Satani ahubwo ni wowe. Sinzi nimba wenda wamfasha, sinzi nimba ugenda kuvuga. Birimo birumvikana kuko urumva ubundi Satani ni umwuka. Satani ni umwuka, ni umwuka wagomye. Satani ni umwuka wagomye, wanga kumvira Imana. Wanze kumvira Imana rero, uko kwigomeka rero uwo mwuka uracibwa.
hanyuma na bamarayika bari mu ruhande rwe uwo nabo nyine bamanukana nawe ya magambo twasomye rero Satani amaze kumanuka ageze mu mwuka nyine waje niwe wageze mu muntu yes wageze mu isi wageze mu isi wavuye mu ijuru rya mwisi ujya mu isi iyo bavuze isi ntaka ari bitaka sibyo se nibyo rwose yes isi ntago ari isi ntago bavuze bitaka umuntu wakumva isi akagira ngo ni ibi bitaka nkuko ntaba byo niyo mpamvu abantu bajya bavuga ngo bagiye kuzimu kandi kuzimu ni ahantu Satani aba kandi bibigaragaje ko yoherejwe hehe yoherejwe mu isi niyo mpamvu ngiye sinshobora kumva umuntu ubwira ngo avuye kuzimu none isi si kariyo kubona ko Satani ahaba ari mu isi nanjye nkaba mpaba wambwira ibintu by'ahantumba ngo wavuye yute niho twese twahabahoze tukiri abantu bo mu isi oya niko bimeze twari kuzimu si mpamvu twari abaho natwe twese twarazutse bure nta utara ari kuzimu twe twari kuzimu hanyuma icyo turi kuvuga rero uyu mwuka rero umaje gucibwa uyu mwuka umaje gucibwa ujugunywe mu isi twisomeye itangazo rikomeye aho ijuru rivuze riti rero mwajurumwe n'abarimo ni mwishime ariko noneho wasiwe wowe ugushije ishyano kuko umwanzi akumanukiye afite uburakari bwinshi kuko azi ko igihe ashigaje ari gitoya mu minota mike rero tuba dufite kugira ngo dusangire na bene data ni byiza kugira ngo tubashe kubyumva nk'uko Imana ishaka ko tubyumva buri ijambo iyo ngize ubusobanuro bw'ijambo mwene data akagira ubusobanuro bwe uri bugana akagira ubusobanuro bwe kandi ari ijambo rimwe turi gusobanura ubwo ugasanga ijambo ryagize ubusobanuro igihumbi kandi mu by'ukuri Bibiliya ifite ubusobanuro bumwe ntabwo igira ubusobanuro bumwe Bibiliya nta kindi bivuga igira ubusobanuro bumwe ibiganisha kuri Kristo n'itorero naho ibiganisha ariko ushobora gusanga iyo tutabyumvise nk'uko Imana ibivuga usanga Bibiliya twayihaye ubusobanuro buri muntu akagira ubusobanuro bwe bitewe n'ibyo yiyumvira n'amarangamutima ye uko ubushake bwe aho bumujyanye we agatanga igisubizo gutyo ariko Imana ishaka yuko twumva ijambo ryayo nk'uko yarivuze niyo mpamvu tugomba kwiyumvira mu mvugo yayo ntitwumve nk'uko waruvuze Imana yavuga isi tukumva isi ukumva ibitaka kandi yavuze ngo wasi ugushije ishyano none se itaka rigushije ishyano ngo nawe wanyanja we yagera hano mu gice cya 15 cya 17 mu 15 kibyahishuwe 17 mu 15 igasobanura inyanja icyo ari cyo nuko arambwira ati ya mazi 17 mu 15 kibyahishuwe nuko arambwira ati ya mazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimbo umva n'abantu ntiwasiwe nawe wanyanja we ugushyigi ishyano minis n'abantu avuze si inyanja nk'amafi sibyo se nibyo rwose ndabyumva ati wasiwe nawe wanyanja we ugushyigi ishyano kuko umwanzi agize ute akumanukiye ariko akaba azi ko afite aka asigaje agahe agashye aza afite ubujinya mwinshi kuko aje mu bantu afite umujinya turagomba kubyumva gutyo kubera yuko turagomba kumva ijambo ry'Imana nk'uko Imana yarivuze kuko ijambo ry'Imana niko kuri urumva tujye tubyumva urabona nk'Imana ivuze ngo nk'ubutaka hariho umurongo wo muri Zaburi 104 104 umurongo wa 30 haravuga ngo wohereza umwuka wawe bikaremwa ubutaka ubusubiza ubugingo bushya uri kumva nk'iri jambo ubutaka ubusubiza ubugingo bushya ukumva ngo Imana yohereza umwuka wayo bikaremwa hanyuma ubutaka ikabusubiza ubugingo bushya niyo mpamvu rero niba Imana ivuze ubutaka twagombaga kumenya ko ubutaka niwo kuvuga ni iyi mibiri yacu kuko niyo yavuye mu gitaka nibyo Imana irimo kuvuga ariko iyi mibiri yacu yaje kujyamo ubugingo kandi Imana yashyizemo ubugingo yego ariko ubugingo buza gupfa yes sibyo se ubugingo buza gupfa niweze kera avuga ngo ubugingo bwakoze icyaha ubugingo bwakoze icyaha nibwo buzapfa bwapfuye igihe wa mwuka wazaga wamara kuza hanyuma umwuka w'umuntu ukemeranya n'uwo mwuka mubi uje hanyuma bakimura ijambo ry'Imana Imana ikimuka mu muntu ariko Yeremiya avuga ati baranyemuye abantu banjye bakoze ibyaha bibiri icya mbere baranyemuye icya kabiri bikora ugushira ibitega urumva rero ariko Imana ajya kuvuga mu buhanuzi umwuka akavuga ati Imana yohereza umwuka bikaremwa
ubutaka bugasubira n'ubugingo bushya, ubugingo bushya kakira ubugingo. Yesu yajya kwiba, Pawulo yajya kuvuga Yesu akamwita Adamu wa nyuma, akavuga ati we Adamu wa mbere yari umwuka, yari ubugingo buzima, ariko Adamu wa nyuma umwuka utanga ubugingo. Urumva yajya kwivuga rero uyu Yesu akavuga ati buriya ati jyebo amagambo yanjye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Urumva rero kwakira, tukimara kwakira Kristo rero icyo Kristo yatuzaniye, Yesu twakiriye yaje n'umwuka twakiriye, ni wa mwuka Imana yohereje, ivuze ngo yohereje umwuka wayo biraremwa, hanyuma ubugingo bugasubirana, ubutaka bugasubirana ubugingo bushya. Ubutaka bwacu rero busubirana ubugingo bushya ryari? Ari uko twakiriye wa mwuka, Imana yohereza bikaremwa. Uwo mwuka rero akaba ari Kristo. Kari agaciro kugira ngo tujye Imana niyo ivuze ubutaka. Hari igihe dushobora kubyumvira mu myumvire yacu nk'abantu, tukumva ko irimo kuvuga kino gitaka bahinga. Ni byiza kugira ngo ikiba kidushyize hano kugira ngo duhugurane, nibura tugende tubasha kumva Imana. Uya nta kuntu bavuga ko ari ubutaka bahinga, kandi Yesu yase Imana itanga isezerano mu itangiriro, iravuga ngo ibiryo by'inzoka bizaba umukungu. Inzoka ingaruka zizabo kubera ko batumviye bose, hari ingaruka zigomba kuba ku mugore azajya abyara avunitse. Inzoka ariko Imana yahaye promesi ko izagirya ibyo kurya bizayitunga ni umukungu. Mu busanzwe si inzoka igitaka? Inzoka ntabwo iri igitaka. Inzoka si igitaka? No, urumva ko dukwiye kujya dutekereza tukiga tukumva icyo Imana iri kuvuga, tukabasha kumva, nibwo tukumva imvugo y'Imana nk'uko Imana yivuze. Yes, nimba Imana ivuze ngo inzoka izarya umukungugu, ibyo kurya byawe bizaba umukungugu. Yes, ngo urubyaro ngo urwaye ruza kumena umutwe, nawe uzarukomeretsa agasinzi. Ese nkatwe ko twese tubana mu mujyi ko ntanu duhura n'inzoka, tutwazikomeretsa umutwe se dute? Kandi nitwebwe urubyaro rw'Imana, siko Bibiliya ivuga ngo muri urubyaro rwayo? Nkuko na wa muhanuzi umwe muri ba baririmbyi bo muri Atene nawe yabivuze akavuga ngo muri urubyaro rwayo. None ukibaza twebwe dutuye mu mujyi tutazafite ahantu tuzahurira n'inzoka, kandi Imana yavuze ko tugomba kumena inzoka umutwe. Exactly, urumva ko ni ukujya twiga imvugo Imana ivuga. Nibyo, tutumvisha imvugo Imana ivuga ntabwo twazagera ku kigero cyo kumva Imana. Kandi ukumva ko iyo nzoka twabonye ko ariyo mwanzi na Satani, kuko urumva ko inzoka tuzamena umutwe nimba ibyanditswe bivuze ko inzoka ari umwanzi na Satani. Ubwo si kibaye inzoka yo muri Nyungwe? Ntabwo ari yo muri Nyungwe, ntabwo ari inzoka ya... Ubwo ni inzoka izarya umukungugu, si yo muri Nyungwe. Ntabwo ari yo muri Nyungwe. Ubwo ni inzoka yavuganye na Eva, si yo muri Nyungwe. Si yo muri Nyungwe. Exactly. Urumva hari abantu bajya bazana amaspekitarasiyo ngo bagatangira inzoka ngo yasambanye ngo n'umugore umugani wa mcyisi si inzoka agira igitsina. Ubwo asanga ni ibintu biri aho ngaho bidafite ahantu na hato, bidafite ikintu byatwungura abantu. Ahubwo iyo Bibiliya ivuze inzoka duhise tumenya yuko ari Satani. Tumenya ko ari Satani yavuga ubutaka nk'uko wari ubisobanuye, ugasanga ko ari imibiri yacu. Inindi ivuze ngo rero nk'inzoka izarya umukungugu, mu yandi magambo Satani agiye kuba hejuru y'abantu b'abanyamubiri. Wa wundi wavugaga ngo Adamu wa mbere yaje ari uw'ubutaka, ariko Adamu wa nyuma aza ari uw'ijuru. Bivuze neza yuko ntariya Yesu avuze ngo Yesu avuze muri Yohana, akavugira muri Yohana hariya mu byahishuwe, akavuga ngo ishime wajuru we, nawe wasiwe, uguhishano nawe wanyanja we. Really, Yesu avuze nitwe. Nani magambo, mw'abantu mwe muguhishano. Kubera iki ariko? Kuko umwanzi. Umwanzi abamanukiye azi ko afite igihe gitoshye. Yes. Atumanukiye afite uburakari bwinshi. Ariko muri ubwo burakari, ngo arabizi ko abufitemo igihe gitoya. Igihe kitari kinini. Kitari kinini. Kubera iminota yacu. None igihe cyo gitangirira he kigarukira? Icyo gihe rero. Ubukurikiye. Ubundi yamanutse ryari? Noneho igihe cyo kigomba kurangira ryari? Bigomba kumvikana. Igihe yamanukiye nicyo twatumye kuvuga. Siko twatumaje kuvuga se? Yego. Uko yamanutse. Icyo numva twa precisaho neza kikumvikana. Kikiri n'urujijo muri bene data mu bakurikiza iyo bukamana. Na n'ubu ngubu ntabwo abantu baramenya igihe cya Satani aho gitangirira ngo bamenye n'aho kirangirira.
ibyo rero utabimenye ukomeza guhigira Satani aho gitangira gisa nkaho hagaragara hari amwitangira w'umuntu yemeranya nawe aho umuntu yemeranya noneho kirangirira iyi ariko ntukigira imyaka myinshi kuko bibivuze ko ari gito oya ni gito n'igihe gito n'ibyo bakinini ndamenya ko mbeshya oya ni gito n'igihe gito cyane kuko ahubwo ariko muri kino gihe gitoya iyo Yesu arimo kubivuga avuga yuko muri afite imibiri maje gukora yes Yohana 10:10 hasomye 10:10 kuko muri cyo gihe muri ubwo burakari hari imirimo myinshi hari imirimo imirimo ikomeye yaje gukoramo Yohana igice cya 10:10 yego umujura uwo mujura ni ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura ariko ngiyeho nazamwe kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi umujura we azanwa nibyo bintu bikari bitatu ngo ni bitatu aje kwiba aje kwica aje no kurimbura numva muri cyagiye gito ya Satani afite agifite miyo mini mitatu no kwiba no kwica no kurimbura yego icyo gero tumenye ko gitangirira aho umuntu yemeranya na Satani nyine n'uwo mwuka wagumye ugacibwa mu ijuru ugatabwa mu isi harimo umuntu akemeranya nawe niho igihe cyo gitangiriye rero hanyuma muje urabona umuntu yemeranyije yamenyanyijwe n'uwo mwuka Imana yo yari imutse yego yes uziko hari ahantu yarapfuye uziko hari ahantu Imana ibivuga izimiza ikabivuga ishushanya yivugira Sara ariko nitwe turimo kuvuga handi soma muhandi muri Yesaya 5:5 uyu wemeso mu murongo wa 7 usoma 8 handi ivuga ngo nabaye nkuretse akanya agahigato nzakugarukaho aho Imana ivuga izimiza ariko ari twirimo kuvuga ariko irimo kwivugira ibyatubayeho 5:4 murongo wenda soma wa 7:8 ngira ngo yego mbaye nkuretse akanya gato ariko nzagukoranya ngufitiye imbabazi nyinshi nakurakariye uburakari bwinshi bituma nkwima amaso akanya gato ariko nzakubabarira nkugirire imbabazi zihoraho ni ku witega umucunguzi wawe avuga ni kagahe wumvije ko ari agahe gato n'ubundi yego nako gahe gatoya tumaje kumenya Imana gutyo twagiye mu gahe gatoya ako gahe gato ariko niko Satani atubonyemo niko agiye gukura mu yamirimo ye nkuretse agahe gato agahe gatoya yaho Imana bivuze izimiza yivugira Sara ariko mwuka bisobanura nyene ni twe twavugwaga kuko Sara n'ubundi ni Sara ni twebwe nyene noneho ibi rero uyu mwanzi yarabikoze urende urabizi kuko yahise atwica yego yarapfuye kuko igicumuro cy'umwe cyahise gituma twese dukatirwa ubwo gupfa yego ijuru ryatanye bako dupfuye ubwo icyo baragikoze ikindi abaratwibye kuba ngo Imana imaje kumurema imitangiriro arabisobanura ubutware bwose ubushobozi bwose bwari bw'umuntu yes gutegeka byose bikamwumvira byose bikagenda ku itegeko ry'umuntu ibyo byose rero yahise abitwiba arangije kubitwiba rero haba hasigaye kimwe n'uwo cyo kurimbura akatugira be iteka tukababe iteka hasabwaga iki rero kugira ngo tube twa mucika tutakirabe abataki dufite ububasha hari ikiguzi cyasabwaga kuko ubundi twari imbata ze kuko icyanesheje umuntu kimuhindura n'imbata ikiguzi cyasabwaga rero kirakomeye cyane kirakomeye kuko buriya ibintu Yesu yakoze biba bikomeye cyane niyo mpamvu Paul ajya avuga ngo amaso y'imitima yacu ajya icyaduha gahweza ngo tukabona ibyo twiringizwa niyo duhamagaye mu bishushanyo narimo kubyiyumvira nk'uko arimo kubimpa turi kuvuga ko ari kunyereka uburyo imbata muri Isiraheli burya muri Abisirayeli bari bemeye kugura imbata y'umuheburayo umuheburayo akagenda bakamugura akababira imbata akabakurira imirimo y'uburetwa ariko kuko ari umuheburayo akaba afite principe Imana yashyizeho atagomba kurenga Imana ikavuga iti mujye mumukoresha iby'uburetwa ariko nibigera ku mwaka wa karindwi iyo mbata igira gute itahe kandi muyireke igende ntacyo yicunguje uwo mucunguzi bwo iby'umucunguzi sinabivugaho cyane kuko urabizi umucunguzi aba afite ibintu byinshi ashinzwe ariko narimo kwivugira ako kantu k'imbata kanejeje cyane kuko ngo noneho ngo hari igihe rero iyo mbata ngo hari igihe byasabwaga yuko yacungurwa cyagiye kitari cyanagira cy'imyaka itandatu bakaba koze uburetwa nk'umwaka umwe cyangwa ibiri hakaboneka umwene wabo bugufi yako gato ariko ntabwo yemeye sinshaka kwemagoma kuba muri biriya bintu bigaca kubwira na mucungura
Ubite ko byose byavugaga umurimo w'iburigota gusa byari biki mu bishushanyo gusa. Kuko umucunguzi nta kindi yabaga ari amategeko yose nimo mvise yavuze ngo yose avuga ngiwe. Ngo hari gero yazaga ndagira ngo mvuge kuri cyakiguzi nico cyakindi cyasaba kugira ngo tuducike uriya mwanzi badufashe bugwate. Ngo uwo mucunguzi ushaka gucungura iriya mbata hari ibintu yasabwaga. Icyambere yasabwaga byamusaba kugira ngo iyo mbataje gucungura bayo bafitanye isano ya bugufi yego. Icya kabiri byasaba kugira ngo iyo mbata ibe yemera ko yayicungura nayo ivuga iti bose uwa mu mucunguzi ndana ndi kwenda rushyeda uwa mu mucunguzi nange ngo mve muri buno buretwa. Icya gatatu rero nuko ikiguzi ikiguzi shebuja wayambata keneye wowe mucunguzi uje gucungura ugomba kuba ugifite. Ibyo bintu rero Yesu yarabidukoreye. Ibyo bintu byose yadukoreye. Ke twaratwawe kugwa. Ngo twarimbata. Twarimbata. Zibiboze. Tufite bosi databuja watunyaze. Yego. Atugira iminyagoye. Tubiminyagoye. Hanyuma haba ariko natwe kandi turababaye. Dukeneye baducungura ngo tuve muri buno buretwa. Turababaye cyane. Hanyuma rero Yesu rero yaje nk'umucunguzi wacu wa bugufi. Bibiliya bigaragaza uburyo guhana n'Imana ngo yabonye ntacyo bikimaze. Bimusaba kugira ngo amanuke aze agira n'isano natwe. Yambara umubiri. Aza kwambara umubiri. Avuka nk'uko natwe tuvuka kugira ngo twe twagire isano na bugufi. Mbese uburyo tugira n'isano kugira ngo agira kise kuba yaducungura. Sibyo? Yego. Aba ari amasomo maremare nk'isomo ry'umucunguzi rishobora kugira ibiganiro nka bitatu. Ndabyumva. Ariko nyine urasheho gutyo aba ari byiza cyane. Hanyuma ikindi icya mbere nyine nuko twagomba kujyana isano na bugufiya. Ikindi cya kabiri twari turushye. Twari turushye natwe tunaniwe cyane dukeneye waducungura. Icya gatatu nishakiraga rero ni ikiguzi cyasabwaga kugira ngo ikiguzi wari databuja ubwo twakoreraga wari waratunyaze yarakeneye. Hari ikiguzi yarakeneye cyagombaga uwagombye kuducungura agomba kuba afite nta kindi ni ubugingo butigeze bukora icyaha. Satani kandi we yabireba yatwiciye muri Adamu. Hari ikintu gikomeye cyane wenda bene data batunganijwe bo bacyumva bageze ku rwego rwo kucyumva nk'isomo risobanura riva ko Adamu yapfuye atabyaye. Hari waryumva kumva wenda iryo risa muri rirakomeye ariko mu mvugo y'umwuka kuko Adamu yapfuye atabyaye ubwo yapfuye nta rubyaro ruraboneka ubwo ikibumbano kiba kirahombye gihombeye mu biganza by'umubumbyi. Jeremiya ni pavuga 18 Adamu rero yapfuye atabyaye. Umuntu urabyumva Satani urabona ko yabirangije avuga ati kugira ngo bancike kugira ngo nuko babone ku bugingo butakoze icyaha kandi none ndabafite bose kuva mu itangira kugera mu iherezo. Nuko byari bimeze rero niyo mpamvu rero byasabye kugira ngo Imana ize aba ari ibintu bikomeye. Iyo Pawulo abivuga cyane aravuga ati rega si ugushidikanya ubwo bw'Imana buratangaje nawe Imana kwigira umuntu byasabye kugira ngo Imana ize hanyuma ivuge nk'uko tuvuka ariko ufite iyo Pawulo avuga ngo yavutse yambaye umubiri ngibonwa n'abamarayika yange igaragara mu mwuka kw'ikiranuka. Imana yari ikiranutse kuko umwuka wacu twarapfuye. Ariko Imana yo uko nguko imeze ivutse nkatwe ko Paul yaravuze ngo yagerageje mu byo tuyagezwa byose usibye ko atigeze akora icyaha. Uribwa ko na Yesu ari kubwira abigishwa be ko avuga ati umutware w'isaraje ariko nta kintu afitemo nta kikindimo. Urimo urabyumva hanyuma no kugira ngo Yesu aducungure ikiguzi cyasabwaga kugira ngo tuve muri bwa buretwa ni ubugingo butigeze bukora icyaha. Kandi Kristo nyine iyi Imana nyine nta cyakira ngo nta n'ikizi ntiyanakimenye. Aha turimo kwivugira rero kuri icyo gihe Satani yari afite ngira ngo turi hafi no gusoza kugira ngo tutarambirana kuko abantu ngo turi muri vizi y'abantu bashaka ibintu bitabarambira ariko yibura ukavuga duke ariko abantu bakagira ikintu bumva nk'umuntu udukurikira yagira ngo bati cyagiye cya Satani kumbi buriya gitangirira hariya mu itangiriro umuntu amaje kwemeranya na Satani hanyuma kikaza hanyuma rero ntabwo kirenga igorogota aho Imana yakoreye umurimo wayo aho Kristo yaje kubera igitambo aho yabereye cya kiguzi cyasabwaga aho bwa bugingo bugomba kumena amaraso hanyuma bukatubera incungu iducungura. Kubera kuko amaraso atame ndetse ntabwo habaho kubabarirwa. Hanyuma rero iki gihe uyu mwanzi yari ahawe
Bibiliya itubwiye ngo ni igihe gitoya, ni igihe gihera hariya mu itangiriro tubonye, ntabwo kirenga igorigota. Igorigota aho ngaho niho kigarukira. Ubwo yari yiteguye kurimbura, aziko birangiye agomba kuturimbura, niho murimo wa nyuma yarashigaje, hanyuma haboneka igitabo, haboneka icungo. Iyo ncungo rivuga iki? Hari akantu gato nari nyize ngo manze numve, hari akantu uruvuze mu kanya, uravuga ngo Satani yari akeneye incungu idafite ikosa, donc yari akeneye ikiguzi kidafite ikiguzi yari akeneye n'ubugingo butarimo icyaha. Yego, barakana ko nagira umufasha gato, ntabwo Yesu yishyuye Satani. Oya, ntiyishyuye Satani. Kuko ntabwo twari dufite umwenda Satani. Yego. Yesu we ntabwo yaje kwishyura Satani, ahubwo donko yishyuye Imana, kuko twebwe yatwishyuriye imyenda twari dufitiye Imana. Kuko Imana ni ikibumbano cyahombeye mu biganza by'umubumbyi, ntabwo cyahombeye kuri Satani. Ntabwo Satani we yatumye gihomba. We yatumye gihomba. Noneho kugira ngo Satani noneho uko guhombya Imana gushire, Yesu yagombye kuza ku restora kwishyura ikiguzi Imana yari ikeneye. Urabyumva? Ntabwo nagira ngo umufashe. Urakoze cyane. Icyo waruvuze nkacyumva cyane, kuko urabona hari muri Yesaya, Yesu avuga iki? Aravuga ngo ubwo umwaka wo guhora inzigo waruje, none umwaka wo gucungura abantu banjye uratashye. Yesaya 63:3, ndagira ngo tuhasome gato. Uriya nini uturutse muri Edomu, agahaguruka i Bosira yambaye imyambaro y'imihemba, yambaye imyenda y'icyubahiro, agendana imbabazi zihebuje. Ninjuvugisha gukiranuka, nyir'imbaraga zo gukiza. Niki gituma imyenda yawe itukura, imyambaro yawe igasa n'iyo wengesheje ibirenge mu muvure wengerwamo vino? Gatatu, niyengesheje umuvure njyenyine mu bantu bo mu mahanga yose, nta n'umwe twari kumwe. Ni ukuri nabengesheje ibirenge ndakaye, mbavungisha umujinya wanjye, maze amaraso yabo yimisha ku myambaro yanjye, imyenda yose yongeye yose irahindana. Kuko nari naragambiriye umunsi wo guhoreramo inzigo, none n'umwaka wo gucungura abantu banjye nawo uratashye. Muvuga ngo hari igihe cyaje bavuga ngo cyo kurimbura, Satani yagombaga kuzarimbura, ariko si bona ntiyari kuzarimbura Imana itabyemeye, kuko bigaragara ko Imana niyo yari igombaga guhora inzigo. Urabize neza yuko n'umucunguzi wa bugufi niwe wagombaga guhora inzigo. Mu byo yarashinzwe kugomba no guhora inzigo. Umucunguzi wa bugufi mu bintu yarashinzwe harimo no guhora inzigo. Sibyo? Muri ni bine yarashinzwe. Yego. Gucungura imbata, yego. Gucungura urubyaro, yego. Gucungura ubutaka no guhora inzigo. Nibyo bine. None mbere y'igihe cyo guhora inzigo. Sibyo? Wenda tuzanakigaho cyane ikintu cyo guhora inzigo, kuko n'ubundi ntikizahagarara. Sibyo? Yego. Mbere y'igihe cyo guhora inzigo, habanje kuboneka umwaka wo gucungura abantu banjye, kugira ngo donko igihe cya Satani cyagakwiye kurangirira mu guhora inzigo. Ariko kirangiriye mbere ho gato, kuko abantu banjye baracunguwe, ntibagihorewe inzigo. Sinzi nimba icyo mvuze gihuye. Ndacyumva. Noneho Yesu avuga iki handi muri Yesa Yohana ajya kubambwa? Baravuga ngo urubanza. Ubu noneho urubanza rw'abisi rwasohoye. Abantu bajye banabimenya. Hari igihe nari nganira n'umuntu umwe arambwira ngo hazabaho urubanza k'Imana, ngo ijye ihamagara abantu, ngo hari ibitabo arebe mu gitabo ngo ibyo yakoze, arimo ambwira ngo buri muntu wese kapuro n'ibyo yakoze, agenda abona ibyo yakoze, ngo marayika we ibintu agiye yandika, ngo mwerekinga ibyo yakoze. Mbese urubanza Imana iburane n'abantu hepfo tibizaburana, ndavuga ngo urubanza ruzamara nk'imyaka ingahe? Abantu bahereye kuri Adamu bose baca imbere y'Imana baburana ati hano urambeshyeye, ati hano ntabwo nkubeshyeye, reba bakazana. Yaba bikomeye. Umuntu nkari hanze yashaka n'abavuka n'iki byose. Ariko mwite ko ariko hano hanze iyobokamana rivuga. Nyine hari marayika ugenda yandika. Uretse ko ibyo ntahantu byanditse muri Bibiliya. Ntabwo byanditse nyine, ni ibihimbano. Ni ibintu by'ibihimbano bitafitanye byanditse muri Bibiliya ngo buri muntu wese ngo afite. Ntabwo twanabikeneye n'ibyo. Kuko twebwe ntiturabigisha b'ibihimbano. Twebwe dushobora kuvuga icyo Yesu avuga. Icyo Yesu avuga. Anamubwira ngo urubanza ruzaza kucyo.
Bibiliya yirivugiye ngo noneho urubanza rw'abisi reka magire maso hatagira ngo ikinyoma hari wabyumva kajya urubanza rw'abisi rurasohoye aha umutware w'abiyisi abaye igicibwa ko wavuga se 12 31 yego 31 handitse ngo ubu urubanza rw'abisi rurasohoye ubu umutware w'abiyisi abaye igicibwa nanjye nima ni kwa hejuru y'isi zihererezaho abantu bose zireherezaho yego nzireherezaho abantu bose noneho urumva ko urubanza rw'abisi igitekerezo cyo gutekereza yuko nda ari ikintu kizaba nk'umuntu aza gutya ngo Imana hano ngi urambeshye yego hano uhoya sibyo ati hano ariko nari nshonje ni wangaburira ndetse ko Yesu yabivuze ngo ndura mugana nawe twaza wigaho ndigira ibiki bibiri garagaje ko rwagombaga gusohora igihe azaba yirehereje abantu bose amanitswe hejuru y'isi sibyo ariko none akantu twashaka kuvugaho cyane umutware w'abiyisi azaba bayiki azaba bayicibwa igicibwa bivuze ko nimba Yesu atarapfuye satani aracyariho ariko nimba yarapfuye satani yabaye igicibwa is never existing ha ugihari iyo ni itangazo rishya nimba Yesu akiriho umuntu akaba yaza akinjira mu rusengero toka satani papa ubwo Yesu ntarapfa Yes, nimba Yesu ariho akaba ashobora kuba yakwicira akazi Imana yaguhaye. Nako I mean Satani. Satani nimba ariho akaba yashobora kukwitambika imigambi y'Imana akayica muri humye. Agaca Imana muri humye. Nimba nahumye I don't know. Hari akantu barakore bagira hano hanze ngo Satani ishangu yaca Imana muri humye. Yariciye mu y'umugabo sha. Yamuntwariye umugabo. Ngo yanda yavuyemo shangu igize amezi 7 ngo yaca Imana muri humye. Aha. Ubwo Yesu yaba atari yapfa ariko nimba yarafuye yego minizi satani ibye byararangiye satani nta uhari donc ntagafite ubushobozi na buki bwo gufata umuntu ubushobozi ni wowe wamucyakora wamurema mu wowe nyine wamurema hanyuma umuremye nyine icyo nabereyeho nta kindi ni ukugira ngo abantu batamenya batamenya ibyamubayeho ibyo yakorewe twatangarizaga rero bene data yuko satana adahari turi gusoza dusoze tuvuga yuko Yesu yavuze ngo n'ukuntu Yohana yavuze yaravuze ngo icy'umwana w'Imana yerekaniwe urwa mbere rwa Yohana 3:8 icyo yerekaniwe ni ukugira ngo amareho imirimo yose ya satani yego si duhakanye ko satani abaho ariko abaho ku bantu bamwizera abamwizera bo baramufite twebwe turabwi ariko kuri twe kuko turi kubwira ababyawe n'imbuto itabora bajya kubwira kato ababyawe n'imbuto iki sinasoza nakivuze abakorosayi igice cya gatatu abakorosayi igice cya gatatu mva ukuntu Paul avuga aravuga ngo yatuzuranye nawe itwicaza mu ijuru sibyo ariho mpera mvuga nti nta muntu uzava mu isenga ajya mu ijuru oya umuntu uzajya mu ijuru n'umuntu uzaba ari mu ijuru sibyo nibyo rwose nibyo ariko icyo nari njye kuvuga Satani bibiri ivuga ko yaje mu isi none twebwe ntituri mu isi turi mu ijuru ubwo rero ari mu bari mu isi ibyo nibyo rwose ibi byumvikana icyo twashaka kumvikanisha bene data baracyumvishe igihe cya Satani gitangira hariya mu itangiriro kuriya uko bibiliya bitweretse ikikaza kikarangira igurigota aho ahita ahinduka igicibwa murakoze cyane rero umwami nabishima tuzakomeza ubutaha ariko icyo cyumvikane mubera satani ntawe uhari oya ni wowe umukurura nimba umukurura birakureba ariko umukurura birabareba satani turi kuvuga iby'Imana ivuga yabaye igicibwa yego murakoze